minsi ni ibisanzwe ko jenoside izindi zikaza abanzi bari bakunzwe bakagenda akaza bashyashya muri ubwo buryo rero mu bihugu bitandukanye byano muri Afurika bamwe banzi bari bakunzwe bagenda akaza bashyashya kuri uno munsi nawe tugiye kuvuga mu Rwanda tugiye kujya mu gihugu gikunzwe cyane hano mu muziki wo muri Afurika icyo gihugu nta kindi ni Nigeria wakibaza ngo tugiye kuvuga kuri muhanzi ubu nawe undi sibye umuhanzi ukiri muto wifatiye imitima y'abantu benshi uzwi nka omah menya omah ni muntu ki gusa niba ushaka kumenya byinshi kuri ibyo manza ukore subscribe kuri no channel ya Star Library hanyuma umenye byinshi bitandukanye kuri uno musore Ndakeka wakunze indirimbo zitandukanye zirimo Lolo wakunze indirimbo zirimo Bad Influence, Dam, Godiri n'izindi nyinshi zitandukanye menya ko izo zose n'izindi tutavuze haraguru zakozwe n'uwitwa Omah ubusanzwe amazina y'ababyeyi ni Omah Stanley Didia n'umuhanzi wo muri Nigeria kutwabivuze haraguru uyu musore yavutse mu mwaka w'1997 avukira ahitwa Koti hat koti aho mu Nigeria yamaze ubwana bwe muri Igruta muri leta ya River State Nimucyo gihe cyose Omah yakimaze akunda umuziki dore ko uwo muziki yabikomoraga kuri se wakuze nawe akunda umuziki dore ko yanabaye n'umuririmbyi igihe Omah yari akiri muto mu mwaka w'2019 nibwo Omah yatangiye kugaragara atangira kumenyekana ndetse abantu benshi baramukunda na rubume ya mbere yakoze uzwi nka Bad Influence atangira kundwa n'abantu batandukanye abafana ndetse n'abahanzi batandukanye muri Nigeria kuko twabivuze hari indirimbo nyinshi wagiye umumenyaho gusa nyuma yo Bad Influence yamumenyekanishije hari izindi zitandukanye zirimo nka Roro Go tell your friends I love them too I look nice but I'm not so good I got something I just wanna prove yourself inside my room let me take you up let me take you down yo ndakeka muyizi yabaye indirimbo yihe byose zirimo Godiri zirimo ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye dore ko yaje gushimwa n'abanzi benshi batandukanye bakomeye muri Nigeria harimo Wizkid Davido ndetse n'abandi sabonyine gusa dore ko nawe ubwe ashimira bamwe mu bahanzi bagiye bamukunda bakanamuzamura batamuzi barimo Bana boy dore ko yivugiye kare muhanzi akunda bitewe nuko bakomoka muri leta imwe ya Anambra State Omah ibijyanye n'amashuri ntabwo yinjira amashuri menshi ahambaye dore ko yize iwabo muri Anambra State ndetse yarangije amashuri yisumbuye ntiyakomeza kaminuza kuko yabonaga ari gutakaza igihe dore ko yari afite indoto zo kuzabonya umuziki ukomeye bisanzwe abahanzi batandukanye bo muri Nigeria bavugwaho ikintu cyitwa kugira amafaranga menshi atangaje bimubujije kugira amafaranga menshi dore ko afite arenga miliyoni enye n'igice z'amadolari Omah mu bijyanye n'urukundo ntajya yivugaho cyane dore ko yamubajije akenshi ashaka kwabica ku ruhande dusoza reka nongere bashishikariza gukora subscribe like share and comment kuri no channel ya Star Library n'ibikundi bikorwa bitandukanye dukora